Urebe ukuntu rigani abatoto benshi mu muhanda baba bafite telefone. Ndashaka guhagurukana n'abakobwa b'aba slay queen 20 beza kurusha abandi mu gihugu. Umukobwa utari mwiza ambabare, sinjye waremye, ntabwo ndi Imana. Beza. Ubwo Nzaba ndi rugendo- kumwe n'abafana ba Arsenal b'abasore 20, tuzaba turi abantu 41 n'itangazamakuru. Ntabwo dushaka igihe iriri mudateza ibibazo mu muhanda w'abandi. Mugomba Oya, gutuma gasore abantu neza. banisanzura. Rigani. Slay queen beza 20 n'abasore beza 20 Bafite bafana nyashi. Arsenal, abakobwa beza n'abasore 20 beza, Beza. barebare, bameze neza. Nabuze abakobwa. Abasore uko yaba ameze kose, umusore nta kibazo aba afite, nta ribi rwose, abasore uko azaba ameze kose, ariko abakobwa beza 20. Nabibuze ngo niba utari mwiza ntuzaze muri urwo rugendo. Wikwirirwa witokera. Wikwivuna. Wikwivuna. Ubwo ni guhera kuri izi level z'abandi muri abakobwa beza tuzi mu gihugu. Ba Miss Naomi. Aba bama Miss, ni uguhera mu ba Miss. Ba Miss Naomi. Nabo nabonye bakunda Arsenal. Hari umuntu wanga Arsenal se? Nabonye Abantu bose na nibo Mutesi Jolly. bakunda. Nawe ni Arsenal. Abo nibo bantu tuzaba turi kumwe.